Kamera yanjye ni iyi. Ni iyi ngiyi. Ni iyi hagati. Ni iyi. Muri zo muneza. No kuvuga ngo ikintu. Na ikintu. Muri kambe mvuye muri kamera ndaje. Wana uni njuga niko yiwere Ngubisi Tahoy Ama teka rawa imu tigani Oya Chino Ok Chino Simja video Ama teka rawa imu Jesu ni mitikani Numu dati Kufuga mwa Nahi kindi kintu ndashobora kunshimisha mwumva ndishimye sibyo kuba byonyine yakiri impano zanjye bisaba cyane urumva ikindi ndabifungura gute ujya umenya ko hari abantu bagukunda akamenya yuko hari abantu bamukunda Biterwa n'impamvu bizo mpamvu baza kuzimenya hari ubwitonzi ugenda n'ahantu uretse gatonya izo mpamvu turaza kuzimenya okay abakunzi baca pacapa show nawe Marito na mushiki wacu muraza kuzimenya siko nyango ari kindi kikuzanye oya ariko nyina waje mu kiganiro ndo umutumirwa none se impamvu Impamvu ni iyi, impamvu nitonze ni ukugira ngo dukore ikiganiro fresh. Biko papa. Fresh bro. Kigali bimeze bite? Ahubwo twaraburanye umusaza. Waramuze byahata. Uri hehe. Shere byaranakomeye ga. Amaze kubyimba. Amaze kubyimba. Njye wese cyane. Oya Marito. Njye ni imisose Marito wese. Asubwo. Mbere njye na njuga rindu byinshi. Yewe ni ibintu by'imisosi nirira akazaho utuntu tw'uduketchup n'iki twa salade neza n'ibindi ariko wowe nyine niba utarya se mbizire kuko umaze kubyimba mu bijyanye no kutabona abasore babiri mubishinze dushaka kurangiza ikiganiro reka tubaze uno muntu umuntu atanye mvuga ngo mashyushya mayoneze kuko ngiye kumwira ngo ndi kumushyushya wowe se urayirya Iyo umuntu avuze ikintu abeshya ngo wese cyangwa se njyewe se ntabwo ushyushya mayoneze kuko mayoneze ayishyushya ibyo ntabwo ari mayoneze ujya umbwira ngo ni mayoneze y'ubushyushya mbese wowe urya mayoneze gusa ariko wowe wenda bitewe n'uburyo sinzi twibarize ushobora gutangira wibwira abantu badukurikiye cyane cyane abantu bakubona ukora akazi kawe unakagarukeho wenda cyane cyane muri sinema nyarwanda ni umuntu
star cyane uzwi wagiye aboneka mu mafilme menshi agiye atandukanye so ndumva yatubwira byinshi kuri kariyeri kariyeri yanjye ni okay amazina yanjye nitwa Ngabo Leo niyo mazina niswe n'abantu Ngabo Leo niyo mazina niswe n'ababyeyi mu buzima busanzwe na muri quartier bakunda kunyita fils kandi nagasirimo ko muri quartier ko muri quartier atarimo mu rugo atarimo maniga no kuvuga ngo vie urumva ngo vie nitaga mon fils noneho hari abantu bigora kurambura izina nketa kwita fils nyagahera nyuma noneho ikindi amahanya niturakomereza ikindi na ubwa mbere njya muri sinema eswe mvuga urumva maze kwitwa mvuga rirafata yari filme yawe ya mbere okay maze kwitwa mvuga rirafata ndareba ndavuga ati kugira ngo bino bintu mbivemo gutyo reka nze nkwereke mvuga ndabikomeza nyine ndarizamurira byimba okay mu mazina yanjye ni mvuga cyangwa ngabo leho cyangwa abanyita akadogo abanyita nde tubabarire cyane eh nakadogo koko kadogo bizajya rigarukira hari inyuma y'akazi kandi se bijyanga kubi wa mugeni wa buya njye nago njyanga kubi ndarikunda kuko ni izina ry'akazi ariko nanga bari mpamagara nabi hari nk'umuntu ujya kumva ngo nego shaka do oya modere cya kado iyo cyayo mbere ni ko muri filime ari kado ko muri filime iyo nyina baravuga ngo dore kado cyangwa baravuga ngo kado garaza hano kandi naza iminsi ishobora kuza guhinda urumva ariko wahura n'umuntu akahita akubwira ati dore cya kado bana oya wasanga buriya nko muri filime wabona ari cya hari abantu barimo kubaza ibibazo deja bamaze gutangira kubaza njuga ibibazo gusa icyo nakubwira cyo ku muntu ngo tubaje mu kiganiro kiba ryari kiba ku wa mbere ku wa gatatu ku wa gatanu isamuye n'igice z'umugoroba ku wa mbere ku wa gatatu ku wa gatanu isamuye n'igice z'umugoroba wari ukitubwira ntibabwira nyine byarangiye mu mbasa naho byagarutse okay noneho ubwo nakomeje gukina filime ndanageza aho nitwa kadogo ubanza muri seburikoko ibyo ngibyo bya filime nkomeza kubikorana n'ubu n'akazi kantunze mu buzima bwanjye bwa buri munsi noneho ikindi kintu cyiza cyane kirenzeho ni uko naje kubyigiramo ibintu byinshi nuko najya kuri seti z'abahanzi umuhanzi nkamufasha gukora ibintu bijyanye na dekorasiyo gufasha umukobwa nkamubwira ati uraza gukina umeze gutya niba wagira ahantu hababaje uraza gukora wirya uraza kubita usa nk'ubwira umukobwa ukuntu yirya urabona wenda nk'akarimbo ka ivurika avuye noneho hari ukuntu umukobwa amubwira ati ubu nemeye ko ugiye urumva utakiri uwanjye ubwo urumva niba ari umukobwa amubwira ati nemeye ko ugiye nyine aragiye ubwo urumva biraterwa niba bavuze ngo sikiripiti aba hari barakubura bunjyanye oya cyangwa iki cyo kintu cyo cyose wowe ntabwo byakunda nkuvuga ngo rebe ngo nemeye ko agiye ntabwo wakagombye kuza uvuga ngo then uragiye nyine uyu nguyu ugomba kumureba ni umwanda urumva noneho ku buryo umurebamo ashobora kuza agiye kugufata ukamureba ugahita urumva then noneho wowe ugahita nawe uzana ye munsi ukavuga ati watwereka nk'umukobwa watwaye n'urukundo nk'urugero yende uri muri amubwira uti uyitwaye gutya nanjye nakubwiye ko tugendera ku ndirimbo n'indirimbo oya reka tuvuge mana iririmbe noro reka dushake indirimbo wenda tuvuge it's love is on fire ikibazo se n'umva icyo twagiye Kinyarwanda twagiye njuga tugiye kuririmba tugiye gufata indirimbo ya reka tugare ku kwivu nk'uko njya mbirota hari umunsi nzishima ibyo ngibyo hari ku buryo uyu mukobwa arimo arabireba umuhungu arimo aramubwira amagambo umukobwa aratinga gute icyo dushaka umukobwa agomba kugira emosiyo izo emosiyo zose zikwereka ni ukuvuga ngo wemariririmba wemimorere gatoya kugira ngo babibone ugiye kunshingira nk'imfi gato kugira ngo nyine babone emosiyo zanjye bigenze gute nshingira ivi akushingira ivi dukomeze ikiganiro kandi ari umukobwa ubwo ni akantu waba uvumbuye
Abantu n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye natwe dufitemo uruhushya mu byo gusohora inyigisho cyane cyane gukora ku bijyanye n'inyigisho zigisha abantu kwambara neza agapfukamunwa gushyiramo intera nka buryo twabikoze mu kiganiro urabona ko hariya muri metero nawe uri mu yindi gushyiramo intera gukaraba sanitize nk'uko nanjye nakarabye nyinjira hano mu kiganiro urumva fresh kugira isuku y'umubiri n'ibindi bintu bya bitandukanye nyine urumva turabikoresha kugira ngo tubyigishe abantu muri ya matiyatere
cyane cyane kuba babireba cyane message zigacu. Okay, njuga tukiri kuri career yawe, umuntu ashobora kwibaza wenda umwana w'umusore udukurikiye ushaka wenda kuzinjira muri career y'urimo, ushaka kwibaza se kuva watangira. Ese hari ahantu byaba byaragukuye hakomeye cyangwa hari ikintu gifatika waragezeho bitewe na career yawe? Cyane rwose kuko iki kibazo kukibajije niko n'umuntu akibajije. Gifatika urabona? Urumva gifatika cyambere ashaka gukina cinema ngiye kuri ngiye mbishoboye hari nk'abantu bajya bambaza ngo njuga ko dushaka kugukinisha yego na kakanda sometimes abantu bazafite akantu kagakorera ariko hari n'uza avuga ati ndashaka kugukinisha nani kintu mfite abana bafite impano ariko uramutse ubafashije ugakinana nabo byabafasha kubona ko bari gukorana n'umuntu ukunzwe kandi nanjye nkahita ngenda niyo mpamvu mubona nyine mu mafilime menshi agiye atandukanye kugira ngo mfashe ba bantu kubona nyinana n'abantu ntabwo njya kuvuga ngo ngiye gukurwa abantu bamamore timu y'abasitari gusa ngo mfashe siya ngo mfashe nkomanu ngo mfashe iki ugasanga nyine ndi gukorana n'urundi rubyiruko rutazwi ariko rufite ya mpano ugasanga turi gukorana ikintu kiri kuzamuka. Icyo gihe rero abantu bataramenye kandi batagiye iki ngiye mfite ubushobozi wenda bwo kuba filime nagaragayemo bahita bayibona kubatereka tujye kureba imvuga ariko bagahita babonamo na ya mpano yindi ibyo bintu bimbamo ndabikora ntabwo nzabiherana ku giti cyanjye ngo numva nzakorana n'abantu benshi bagiye batandukanye. Ku kindi yarambajije ikintu byangejejeho kuba uwo ndi we wenda ndi hano mpagaze hano mwantumiye nicyo kintu byangejejeho kuko udakora ibintu nk'ibi ngibi ntabwo mwamutumiye ntabwo umuntu umuhanda utari abaturage badakora ntabwo mwamuzanye kandi baba bari ku muhanda hari n'abashaka kuzana imbere kamera rero kuba mpagaze hano ndimo natanga iyi nyigisho cyangwa kuba ndi gutanga bona ubutumwa imbere y'abantu nicyo kintu bimaze kungezaho no kumusiga izindi nshuti bituma hari imiryango imwe n'imwe abana babo bankunda ugasanga barampamugaye nko muri antivayirusi dore intangaye ntushobora kuyisubira ati umwana wawe ndamukunda umwana wanjye aragukunda urumva uzaze muri antivayirusi ye wenda bizamushimisha kubona gusa mwifotozanyije rwose ngewe nicyo kintu bimaze kungezaho ya niko bimeze. Ikigaragara njuga mu bintu nkuziho uri umuntu utagira ikintu cy'ubustarship kwiyumva ngo bayi mustari nkumva yuko ibyo ntabwo biri ntabwo ari ibintu byanjye ya kuko mu bintu nigeze muri nkubonaho ibyo ngibyo simbikuziho kandi nta n'impamvu kuko biba byiza ko wishima aho wishyira ikintu mustari se warya iki yego ra njuga ni iki kintu mu buzima uvuga uti iki kintu ema ndamutse nkigezeho mu buzima cyanshimisha ati mba numva hari ahantu nava umutima wanjye unezere nkavuga uti iyi yaba ari achievement ndamutse mbikoze mwese ubwo ndamutse nkikoze iki kintu kubikurenze ni ukuvuga ngo ongera usubiremo icyo kibazo ni iki kintu ni iki kintu uramutse ema nacyumvishe ukagitekereza icyo kintu kamera yanjye ni iyi niyo hagati nasiye muri zoom neza ni ukuvuga ngo ikintu mureka mbe mvuye muri kamera ndaje ubona ubu ni njuga niko yibere rubishi ntahoye amateka arabaye mu kiganiro oya ikintu amateka arabaye ndetse ni ibikikari n'umugati kuvuga ngo naho ikindi kintu gishobora kunshimisha mwumva ndishimye sibyo kuba byonyine yakira impano zanjye bisaba cyane urumva ikindi ibyo bifungura gute ujya umenya ko hari abantu bamukunda akamenya yuko hari abantu bamukunda umuntu ashinga ibi imbere ya televiziyo ndabivuze nabibwira gihe mwareto mu tumesaje mwereka ariko utumesaje ijya mwoherereza mwumvisha voice note mwaka
Allô? Oui, allô? Allô? Oui, tu as compris? Allô?
Allô, oui. Allô. Oui, oui. Allô. Tu la combes, Neza. Allô, oui. Hello. Hello. Nimizabe amasigara cyicaro y'ubustari bwateye ahubwo bazagira urugo rwiza. Thank you so much. Na pare yavye mi hano. Kadogo andaje neza kabisa musubirize abantu banano bashitse. Urukozi. Ati uwo mugabo aransetsa pe ariturije uyu nguyu nawe ati njugara twemeje nimiza yinayisomye. Ati ntakaripana umupapa. Ngo ntukaripane. Ati mwiriwe neza mudusubirize uwo mujama turamwemera cyane atuma dususuruka ngayo ngoko. Gusa njuga ndamukunda cyane mwambaye neza kandi ni ukuri akoze akazi kose. Iyo ngaravuze ati ariko rero haba habagabo hakaba n'utugabo ngiye ndakagabo. Ati ibyo bintu nabitekereje kera umukobwa ndamukunda ariko njuga atanyeretse ko ari umugabo ubwo watare abari pfana nyine ubwo ntakundi ati nitwa Uwase Ange ati kadogo akubise ivi hasi ati haha atariko shaka kumubaza icyo apfana n'umuhanzi witwa Mr. Kagame nyirango iki kibazo wagisubije kenshi ariko akora ariko nakongera nkabivuga Mr. Kagame ntacyo dupfana Kagame nanjye naje kwisanga dusa ariko nanjye icyo kibazo nari gifite ariko Mr. Kagame urumva tuza no kugirana ubushuti tugakorana mu video tubona abavandimwe ariko ntacyo dupfana ati cyo kurura twemeje pe undi ati mumbarize uko twa mumbarize uko twamubona rero aduhe nimero nima bishoboka ngira ngo uyu muntu ushaka ibintu ne tuza kunyira yasha no kuza gusiga na social media je nago mbirimwe Zero carinho no monar. Gata tudo, mas ganha tanta tudo. Dime que gata tanta tudo. Zero carinho no monar. Gata tudo, mas ganha tanta tudo. Dime que gata tanta tudo. Ok. Ok. Ganhou. Instagram yawe. Já andei com o meu curi número. Vi tari guchamo. O meu direito é no box do Instagram. E tu conjuga official 250. Na gente é nino. Ok. Ok. Hari izindi message Emma? Zira, ngo message ahubwo avuga ngo tuzireke naho izihariza ni nyinshi. Ati mwiriwe neza nitwa Hirwa Elia Gatsibo ati njuga ni hatari turakwemera kabisa atukoza agakuryo mu buzima. Ati mwene Karoli ati salama bavandimwe turi kumwe hano mu Busanza bwa Kanombe suhuza njuga gusa mwambaye neza pe ati mwene Karoli mu Busanza bwa Kanombe turi kumwe sana. Aha. Merci beaucoup. Ça, j'ai une nyishipe. Ça, j'ai une nyishipe. Tu gagnes, comme ça, tu gagnes un mugati. Abantu muhise mutangira kumuhamagara murarindira abanze ba muri studio. By the way, ndi kubona Airtel impamagaye ubwo ni wowe uri kuri televiziyo ndabizi. Ema, reka mbwire ibintu by'imigati reka tubyorere. Ntunambaze ku bijyanye no iwe yabibonye message yatambutse. Ngo ngiye tujye ku buzima bwa Okay.
Essentially, umungu nta muntu ushobora kubabaje. Nta muntu ushobora kubabaje. Ubabaye. Ababaye. Ubu nta muntu uri ndi gusanga mu message ambwira twa mu. Ubabaye amuri utubyiza. Je naciye muri byinshi nawe nibyo kibyinshi urumva. Ni iki ariko kubona abone utuntu two dufatwaye ku mastatus ariko urumva nagiye ncananya kirwa. Rero ngakomera abaye programme nuko nabitegeka. Ako disura nababaye. Ariko bwiye kenshi. Njara gani zungu mbraga bora na seka gani na wanda kumwe na zungu moji tu seka. Aro yari ku. Oyo nubzari seka. Sina kumwe shaga. Mungu shaga voice noti seka kudia mubiye me. Hana ishirao hana nunga kumwa. Emari to kumwa na wanda nyumba mugi. Oya njoga njoga trabizo ai tuwe kudia anga muzi kumwe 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 Quand il s'est dit, c'est un peu. Yeah, so guys. Reka dushimire njuga gusa njuga hari inama watanga cyane cyane kuba jene bakurikira cyane cyane kuza yawe ubwo ndavuga film zawe zitandukanye zigenda gukinamo bavuga bati mu buzima tugize amahirwe tukagira iyi mpano atuko tukagira tukabona inzira cyangwa se ya tukagafungurirwa amarembo twagira kuri iyi ntego ese mu byukuri ni inama wabagira ukurikije wenda haso yawe n'ibyo waciyemo kugira ngo ugere aho ujya inama nge nagira abantu muri rusange ntukihebe mu gihe ufite talent umva ko ufitemo impano yo gukora ikintu gikore kandi ushyiremo ingufu unakereke okay ndabwira urubyiruko cyane cyane ariko n'abamama bumvireho hari ukuntu umwana aba afite impano ariko abamama bagashaka kuyizimya abamama bagerageze babungabunga impano babonamo abana babo ntukumve ko nyine ngo ni ababyeyi hari ikintu cyiza hari umuhanzi wigeze kukivuga ngo amaji yigeze kuvuga ijambo nuko wenda sinzi niba ryumvishe ati kubera icyo ababyeyi urumva bumva yuko umwana wabo ashaka akajya kwiga kugira ngo azabe ministre gusa bagahora ngo azabe mu perezida ngo umwana ngo azagire intego kuba perezida kuki yumva ko ngo babandi bazaba imbogoza kuki yumva ko adashobora kuzaba imbogo ariko ibyo ngibyo sibyo mbifuriza sibyo icyo mbifuriza ni ukugira ngo nanaho umwana kumuha kujya mu ishuri akaba yifuza ko azaba umuyobozi ariko anatekereze anareba impano umwana afite azaba umuyobozi akaba umukuru w'umudugudu cyangwa akaba umucuruzi runaka ukomeye cyangwa nyine agashobora kuba ataba perezida akaba umuyobozi w'umudugudu cyangwa ariko akaba umuminisitire akagenda akaba ariko akanaba umucuruzi bano bacuruzi urabazi bakomeye ariko umubyeyi niwe ubimufashamo ati umwana w'umukuru wiga ngo ndashaka kuzajya ngo guhatanira niba ubona umwana ari fotogenike komeza umufotore nigisha n'utundi tuntu tugiye dutandukanye ahubwo umugire inama umubwire uti ntuzabe ikirara ntuzabe ifoto simbikubuje ntuzajye mu biyobyabwenge nko nk'urumogi ntuzajye ngo ugire iki urumva uwo mwana akagenda agakora bya iwa muco wa mutoje iyo ashaka agenda nk'amaminsi ya rugo yakwibera akaminsi okay kenshi rero ibyo bintu mu byumve tubabarire rwose turi mu mpano zacu nanjye nagiye muri filime banga ko nyina filime akenshi mu rugo urumva babyanga ariko bagezeho babona yuko sometime barahenze tugeze mu kandi kanya ya tugeze mu kanya keza ka natware ugiye kugatwara n'ugatsindira urize ibise karavuga se karavuga hanyuma rero kemubwira mubwira so ako kantu rero ukuntu biri bugende barashyiramo umuziki ntungore ngatsindira sheri ya barashyiramo umuziki hanyuma wowe icyo uri bukore ni ukureba amagambo ni ukureba umunwa ukareba niba mvuze wenda imana uraza kuvuga tuvuze imana niba mvuze umusatsi uraza kureba ku muntu uvuge uvuze umusatsi noneho icyo ni igice cya mbere igice cya kabiri kiraza kuba giteye gutya rero umuntu azajya kubaza ikibazo uvuge ati yego ndavuga ushobora kuvuga ati ukina filime ukina filime ukavuga uti yego cyangwa se oya twibonekere byose kugira ngo ugatware ugomba byose kuba wabitsinze basi nuhusha kimwe uragatwara turakwiremeye byatanye uko tushyiramo
uhera kuri nde urahera kuri gihe ikibazo cyambe uravuga ngo yego cyangwa se uvuge ngo oya siyo ujuga kina filime yego ujuga kunda keti Oya, nago yashize mama matwi yombi. Njuga namuvumbuye. Uku gutwi ndago kuri mo neza shyirawo neza gutwi. Mhm. Okay. Njuga kunda keti? Yego. Ari kumva. Nagari makumva. Njuga uri kumva n'ukuri. Nende ku shyirawo neza. Ngira wazi cyacyo. No, tatiros. Eh. Okay. Nagari makumva. Kuri amaboko ntacyo. Ukina umupira bombo munane ariko uvuga yego cyangwa oya eh ndavuga yego cyangwa oya nago ni mwansobanuye hano ko ndi bikora byose ndamubwire oya woje kumva turacyabaza turacyabaza eh mwindi nje uje turaje handi akabira oya urove ngo ko mwagase mvuga yego cyangwa oya eh okay ya hola kujya hano mbere Ukina umupira? Oya. Nagukina filime. Filime yego. Nagukina filime. Ndazikina. Okay, twagiye. Hariya. Eh. Twagiye kuri handi akabiri. Tugiye handi akabiri. Ubwo uraza kuvuga ngo yego cyangwa oya aza gusubiramo none ibyo ijambo ribwumve urarisubiramo twagiye imineke twagiye imineke twa urano ujye kumbaza cyangwa none imineke emarita amarira amarira twagiye kuri uyu ntibavuga bavuga abakobwa urutoki niba byansinze mureke mbikuremo oya urutoki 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 okay twagiye byarangiye okay niba byiga cyokora ukoze neza kabisa ukoze neza uzabwira ko ufite amanota 80 ku ijana oya hano byose wabyishe bya nyuma ya gusa njuga urakoze cyane tugira ikiganiro cyiza njuga njuga kabisa igitwenge cyari gitwenge akana gace ka The Icon musanye mubona ibyamamare bitandukanye ari abakinnyi ba filime ari abateri mu bintu bitandukanye ari abahanzi ari abayobozi batandukanye ikintu ari abanyampinga n'abandi benshi batandukanye upfa kuba gusa ari icyamamare runaka sotsa tubazanira muri The Icon mudutuma undi musatsi mushaka tumubazane ibi bisa n'umunyamakuru oya badutumwe bashaka gufata ka message mu butumwa bugufi ibyo birangiye muri chapa chapa show ubundi muno no iririse ntabwo twagiye tudashimiye Joyce Fashion Design and no kwambika akadutumiza neza ukavuga uti nawe twambaye neza ari dufite aho duhahira Joyce Fashion Design Joyce Fashion Design nawe ndamwemera mujya mwumva aho ndamwemera uramwemera ngomba kungezayo nawe urashaka kumenya okay ya so niba ufite ibirori rero runaka cyangwa se ushaka kwambara neza gusa ugasa neza gose wamugana Joyce Fashion Design design inako yitwa kuri Instagram Joyce Fashion Design Kigali Kigali yeah. Voilà. Ciao ciao bye bye Kate Emalito ciao ciao see you on Friday.